The first ever Jacob and Co. and Salman Khan timepiece. Here it is. What do you think? Mu buryo busa nk'ubwihariye, birashoboka ko Salman Khan ari umwe mu bakinnyi ba filime bavuzweho byinshi kurusha abandi muri Hollywood. Hari abamuzi nk'umwami wa sinema y'Ubuhinde, abandi bakamubona nk'umuntu wagize amahirwe adasanzwe mu rugendo rw'ubuzima bwe, mu gihe hari abajya kure bakamwibuka ariko bamwibukiye ku mpaka n'ibibazo bitandukanye byakunze kumugarukwaho mu rugendo rw'ubuzima bwe. Mu myaka irenga 30 amaze mu ruganda rwa sinema, yubatse izina rikomeye cyane ryatumye aba umwe mu byamamare bifite abafana benshi ku isi. Muri iyi myaka irenga 30 amaze muri urwo ruganda, yabaye umwe mu bantu bagize uruhare runini cyane mu kuzamura uruganda rwa sinema mu Buhinde. Nubwo yagiye ahura n'impaka n'ibibazo bigiye bitandukanye, ariko yakomeje kuba umwe mu bakinnyi bafite abafana benshi kurusha abandi, kandi wareba ibikorwa bye byo gufasha abaturage, impano zitandukanye afite, urukundo yakunze kugaragariza umuryango we ku mugaragaro, ubuhanzi bwe mu gushushanya, ubuhanga mu kwandika inkuru za filime no gufasha abakinnyi bakiri bato, usanga uyu mugabo ari umuntu ufite impande nyinshi zigiye zitandukanye kurusha uko abantu benshi babitekerezaga. Ni impamvu yakomeje kuba umwe mu byamamare byakomeye kandi binakomeye, bikundwa cyane mu mateka ya sinema y'Ubuhinde, bigarukwaho umunsi ku wundi. Ariko nyuma y'insinzi ye, burya hanihishe inkuru ndende yuzuyemo urukundo rwuzuye cyane, rwanagiye ruvugwa n'abantu bagiye batandukanye. Umubano wagiye usenyuka ku munota wa nyuma mbere y'ubukwe, ibirego byagiye bivugwa n'abahoze bakundana nawe, impanuka yakuruye impaka nyinshi mu nkiko, ndetse n'amagambo amwe n'amwe yagiye atuma agarukwaho mu bitangazamakuru byo hirya no hino ku isi, mu gihe abandi bamufata nk'umuntu wafashije benshi kugera ku ntsinzi zabo. Nubwo ibyo byose byagiye bimugarukwaho, nta na rimwe byagize bimubuza gukomeza kuba umwe mu bakinnyi bakunzwe cyane mu Buhinde. Ese ninde Salman Khan nyakuri? Ni gute umwana wavukiye mu muryango usanzwe yaje kuba umwe mu bantu bakomeye cyane muri Hollywood? Ni izihe nsinzi, ibibazo n'amabanga byaranze urugendo rwe kugeza uyu munsi? Muri iyi nkuru tugiye kureba ubuzima bwe bwose, kuva mu bwana bwe kugeza ku rwego rw'icyamamare yagezeho uyu munsi, tunagaruke ku bintu bikomeye byaranze bigatuma izina rye ritajya ribura mu makuru umunsi ku wundi. Abdul Rashid Salim Salman Khan avuka ku itariki ya 27 Ukuboza 1965. Ni imfura y'umugabo Salim Khan n'umugore we wa mbere Salam Khan. Se Salim Khan we avuka ku itariki ya 24 Ukuboza 1935, neza neza ukwezi ni kumwe n'ukwase. Umuryango ukomoka ku bantu bitwa Abapushtani bo muri Afghanistan, aho sekuruza we Anwar Khan yavuye mu gace kitwaga Swat, aza gutura mu Buhinde agamije gushakira umuryango w'uburezi bwiza. Umuryango wa Khan waje gutura mu gace.